Hajya ubundi wowe bakwita nde? Nitwa Ismael Mwanafunzi. Mwanafunzi, gira ikintu cy'igitangaza kimwe umbwira. Urashaka kugira amazuru ya Cristiano Ronaldo? Ndabishaka nubwo bidashoboka. Nta kibazo, ufata ifoto ya Cristiano Ronaldo cyangwa se y'amazuru ye. Nuko muri icyo gikorwa ifoto ye ikagufasha iki? Ukayishyira umuganga. Nuko umuganga agakora iki? Agaconga ayo yawe akayahindura nk'aye. Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Ariko Mana yanjye, mwanafura ducabiranya, ngambwira ikindi kintu gishyashya ntazi. Ejo bundi mu mwaka w'2123 uzaba warapfuye. Ah, gupfa byo wenda byo birashoboka da. Inzu wubatse uyitanzeho amafaranga menshi ishobora kuzaba ituwemo n'abantu nawe utazi. Koko se? Nta nubwo uzi ikizaba gikorerwa ku butaka waguze, ntabwo uzaba uzaba bakuramo inyungu. Urambeshya, abuzukuruza banjye se nabo ntabwo bazaba bahari? Na bamwe mu buzukuruza bawe ntabwo bazaba bakuzi. Kubw'amahirwe bashobora kuzajya bumva izina ryawe. Kumva izina ryanjye ryonyine koko? Cyangwa se ntibanaryumve. Ngaho mbwira amakuru ku isi rero. Izuba rikubye isi inshuro 109 mu bugari. Ayi, ubwo izuba rifite uburemere bungana iki? Uburemere bw'izuba bwo bukubye ubw'isi inshuro 330,000. Aha, ndakumva neza cyane. Niba ushaka kumenya uburemere bw'izuba, fata quadrillion 6. Eh, ubwo quadrillion 6 bazandika ute? Ni ukuvuga 6 n'amazeru 24, noneho uyikube n'330,000. Izasi uretse mbanze nk'ubu iyo mibare ni myinshi. Mu gihe mukirimo gukora iyo mibare, reka tubabwire ko izuba rigize 99.86% by'ubuso bwose bugize système solaire, cyangwa se uruhererekane rw'imibumbe yose igaragiye izuba. Iby'isi byo ndumva bindenze, ngambwira amakuru ku buzima. Buri wese muri twe ahuza ibitsina n'undi 240,000,000 mu ijoro rimwe. Ese ibyo bintu ubwo birashoboka ra? Kandi buri joro. Tubashimiye kuba mwumva ikiganiro Wari Uzi Ko. Jye nitwa Ismael Mwanafunzi. Eh, ariko ngira ngo uzi ibintu byose, ngaho mbwira ukuntu umwana avuka, process bicamo. Kuva intangangabo ziba ziri mu dusabo twazo mu mugabo, ukaza usohoka hanze zinyuze mu gitsina, zinyura mu duheha duto cyane. Utwo duheha twitwa ngo iki se? Twitwa tube seminifere. Aha, ndakumva neza cyane. Ni uduheha twinshi ku buryo babara ko kugira ngo intangangabo zive mu dusabo twazo two mu mugabo zigende zigeraho intangangore iba izitegerereje mu mugore, Ubwo zikora urugendo rungana iki? zikora urugendo rwa metero 7. Ubwo burebure ko numva ari bunini cyane. Ni uburebure bukubye inshuro zirenga 4 uburebure bw'abantu basanzwe tubona buri munsi. Eh, ibyo byo birandenze, ngaho mpa amakuru ku muntu w'injiji. Umuntu w'injiji atera abandi igihombo mu bikorwa bitanamuzanira inyungu. Gusa iryo tegeko rivuze iki? Dore icyo iri tegeko rivuze: uyu muntu ashobora guhagarara rwagati mu muhanda akandika mesaje kuri telefone. Gusa abantu baba bari kwikorera urugendo bakaba bari gukora iki? Imodoka n'abanyamaguru bashaka gutambuka bakamurindira. Ikindi cy'ubugoryi yakora ni ikihe? Ashobora kuba atwaye imodoka agahagarara rwagati mu muhanda kugira ngo asuhuze umuntu. Ha, nese mwanafu, iyo umuntu apfuye arabimenya? Iyo upfuye ntabwo umenya ko wapfuye. Bigize ngo umuntu wapfuye nawe ajya mu kababaro. Akababaro kagirwa n'abasigaye gusa. Ni nako bigenda iyo uri injiji.